nk'iki kinyejana turimo mu izi generation zacu, abantu hari ikintu bakunda kuba bakibeshya hagati y'imibanire hagati y'abakobwa ndetse n'abahungu bashaka kuba bashakana. Ibyo bintu ugasanga rimwe na rimwe bibagizeho ingaruka bitewe n'uburyo bagiye babifata n'uburyo bagiye babyitwaramo. Uno munsi turi buze kuba twajya ku ruhande rw'abasore cyane, turi kwibanda ku basore cyane kuruta abandi. Buri musore wese iyo umubwiye ngo umukobwa akunda amafaranga, hari igihe abyumva nabi cyangwa se akabyumva mu ruhande rutandukanye n'ukuri kwabyo. Ntabwo wakabaye udatinga cyangwa se uteritana n'umukobwa udakunda amafaranga, kuko nanone uba wikururiye indi vampire igiye kukunyunyuza imitsi. Buriya buri muntu wese ukunda amafaranga abazi uburyo avuna, abazi no kuyarinda. Niyo mpamvu rero nimba uri umusore ufite vision cyangwa se ushaka kuba wagera ku bintu birenze cyane ndetse ukagera ku ntego zawe z'igihe kirekire, wakabaye uteretana n'umukobwa ukunze amafaranga. Ariko nanone ntiwibeshye ukareba uburyo yakunzemo. Hari abakunda amafaranga ari ukugira bayasesagure cyangwa se ari ukugira ngo bagukeneshe, ari ukugufatirana mu bundi buryo. Hari n'uyakunda ari ukugira ngo ayo mafaranga yiyongere cyangwa se ayabyaze ikindi. Uwo nguwo niwe mbavuga. Tugiye kuba twarebera hamwe impamvu umusore wese ava akagera yagakwiye kuba ateretana n'umukobwa ukunda amafaranga kuruta cyane uko yajya guteretana n'umukobwa udakunda amafaranga. Murakaza neza rero ikiganiro n'isi n'abantu, ngiye ugutegura nkana kugezaho, ndi Oliver Regla nk'ibisanzwe. Ikintu cya mbere wagakwiye kubugenderaho kugira ngo uteretana n'umukobwa ukunda amafaranga kuruta uko wateretana n'utayakunda. Umuntu ukunda amafaranga, yaba umukobwa cyangwa se umuhungu, akenshi cyane abafite positive attitude ku mafaranga, abafite imitekerereze myiza ku mafaranga, igihe cyose yabonye abafite uburyo bumwe cyangwa se ubundi agomba kuyabyaza andi, ndetse uwo muntu aba areba kure cyane kuruta wa wundi uba utayakunda cyangwa se utazi n'agaciro kayo. Burya biragoye cyane ko utazi igiciro cy'ikintu uzigera ugiha igiciro. Bashobora no kuba bakiguha ukaba wakica nabi, ariko bitewe n'uko ntabwo uzi uburyo bivuna, nta n'ubwo uzi uburyo bisaba igihe kinini kugira ngo ubashe kuba wabigeraho. Bityo rero bikaba bimeze kimwe no ku mafaranga. Iteka ryose mu gihe umuntu afite amafaranga ariko atazi uburyo yavunikiye cyangwa se atanayavunikiye, kigihe ntazigera namenya agaciro kayo. Ariko ntiwanamurenganye, kuko biragoye cyane kuba wafata umuntu ngo umuhe amafaranga atarigeze agerageza ikintu na kimwe mu buzima, ngo ayo mafaranga azagira icyo yamaza. Ntacyo azigira yamaza uretse kuba yamupfira ubusa nyine agategereza kuzamuha ayandi. Rero kugira ngo ibyo byirinde, byaruta cyane ugateretana na wa muntu uzi agaciro k'amafaranga ndetse uyakunda. Uwo nguwo nubwo wamuha dukeya cyangwa se yabura dukeya, azamenya uburyo yatubyaza utundi, abe menshi gutyo gutyo, areba kure cyane y'ubuzima, areba kure. Ikintu cya kabiri, buriya guteretana n'umukobwa ukunda amafaranga, iteka ryose aba afite iyo motivation yo gukunda amafaranga. Buriya ukunda ikintu uranakirwanira cyane, umunsi ku munsi uba ugerageza ibishoboka byose kugira ngo urebe neza ko hari icyo wabona. Iyo ukunda ikintu urakirwanira, bitandukanye cyane na wa muntu utayakunda nyine. Nimba atayakunda nawe ntazayarwanira, yamaze iki kandi atayakunda? Ariko bigoye cyane uburyo ndimo navugamo kuyakunda bitandukanye n'uburyo urimo urabyumva. Hari ukuyakunda uzi no kuyakorera, no kuyakunda utazi kuyakorera. Uwo tuvuga rero ni uyakunda uzi kuyakorera, kubera ko buriya mu gihe ukunda ikintu utagikorera, icyo kintu ntabwo uba ugikunda, ahubwo uba ugikundiye icyo kiribuze kuba cyagukemurira. Rero mu gihe uri umusore ufite vision ushaka kuba wakiteza imbere, byaruta ukareba wa muntu ukunda amafaranga ariko azi no kuyakorera kuruta wa wundi ukunda amafaranga kubera icyo agiye kuba yamukemurira. Ariko uwo muntu adafite initiative cyangwa se adafite motivation muri we yo kuvuga ngo reka nkorere amafaranga. Ikintu cya gatatu mu bintu byatuma uteretana n'umukobwa ukunda amafaranga cyane, abazi kuorganiza ibintu cyangwa se gupanga ibintu. Kubera ko buriya biragoye cyane kuzigera ubona umuntu ufite amafaranga cyangwa se umutunzi ufite amafaranga yavunikiye utazi uburyo bashaka amafaranga. Biragoye cyane, abazi uburyo bumwe cyangwa se ubundi agomba gupangamo ibintu byiwe akabishyira ku murongo, yaba make yaba menshi akayakoresha kugira ngo ayo mafaranga byarandi. Rero iyo wamaze kuba wamenya uburyo woruganiza ibintu byacyo, wamaze kuba wabona inzira ushobora kuba wakoreshamo amafaranga yawe make cyane ufite akabyarandi, biba bihagije cyane kuba watangira ukabona ndi nyine, kubera ko buriya amafaranga azanwa n'icyo ukora. Buriya ntibigutungure cyane ku muntu ashobora kuba afite amafaranga ariko adafite icyo ayamaza,
cyangwa se akayabona akayica ubusa. Rero mu gihe wabonye akantu gatoya kakubyarira amafaranga, ako kantu nimba hava igihumbi bishoboka cyane ko gukora ushobora gukuba inshuro ebyiri cyangwa se eshatu, havaga igihumbi hakava ibihumbi bitatu. Ariko nanone ubwo bizakorwa no koorganiza cyangwa se no gupanga ibintu. Mu gihe rero wakundanye na wa muntu utazi koorganiza cyangwa se utazi kuba wapanga ibintu, uwo muntu ndakeka nta kintu azigera gufasha. Ikintu cya gatanu ni ukuzana n'umuntu ukunda amafaranga, uwo muntu ubwe azakumotiva ndetse n'umubano wanyu uzagira imbaraga cyane. Kubera ko akenshi cyane impamvu imibano myinshi cyangwa se relation abantu bakundanye batandukana, nuko ubusanga umwe ari busy cyangwa se umwe ari focused cyane kuruta undi. Rero wa undi utari focused cyane cyangwa se atazi struggle umuntu arimo aranyuramo, akenshi cyane ntabyitaho ubwo we ahita yumva neza ko byange bikunde hari ikindi kintu urimo urakora kitari cyiza ndetse cyo kumuca inyuma. Ibyo yamara kubyishyira mu mutwe urumva neza byange bikunde, iyo umuntu yamaze kwishyiramo ikintu ikiba gisigaye ni ukugishyira mu bikorwa mu gatandukana. Ariko as long as wateretanye na wa mukobwa ukora cyangwa se ukunze amafaranga, icyo gihe nawe azaba yumva neza imvune urimo uragenda ugira, kuko arabizi neza uburyo amafaranga avuna, ni nayo mpamvu ayakunda. Ariko mu gihe wa wundi wehe utayakunze, we azahora iteka ryose agukonsuminga ari vampire kurya amaraso gusa, ariko at the end of time y'amafaranga nabura akagenda. Ariko mu by'ukuri ni uko wa muntu atazi agaciro k'amafaranga, atazi n'uburyo amafaranga akorerwa. Umuntu uzi uko amafaranga akorerwa, ayo mafaranga yaha agaciro ndetse n'uwo yavunikiye akamuha agaciro. Icya gatandatu, buriya umukobwa ukunda amafaranga iteka ryose ashyira mu gaciro, kuko buriya umuntu ukunda amafaranga aba abizi neza ko rimwe na rimwe hari igihe ibintu byanga. Rero iyo byanze ntabwo agushyiraho igitutu cyangwa se ngo byacitse bimeze gutya, we arareba akavuga ati okay, byanze uno munsi ndabizi neza nyine bishobora kuba byakanga. Rero iyo byanze ashyira mu gaciro akamenya neza ko nyine nibwo byanze ejo bishobora kuba byakunda, bikakurinda cya gitutu cya wa muntu utazi agaciro k'amafaranga. Nyine icyo akeneye ni uko umuha amafaranga agaspending yashira akakubwira ngo handi gutyo gutyo. Umuntu ushyira mu gaciro iteka ryose umuntu aba akenewe, kubera ko as long as ukundanye n'umuntu udashyira mu gaciro icyo gihe azaba kubona nk'igikoresho, kubera ko nta muntu iteka ryose uzajya uhora uri top. Hari igihe none byemera ejo bikanga, mbega nyine ibihora ari iyo sako. Ikintu cya karindwi, umukobwa ukunda amafaranga aba afite na spirit yo kuba yakorera ayo mafaranga. Turetse no kuvuga ngo ni ibintu by'ibindi cyangwa se ahandi hanaha, umuntu wese ukunze amafaranga cyangwa se wumva neza ko amafaranga afite atamucika gutyo bira mupanga agiye ku busa, aba afite spirit yo kuvuga ngo urufaranga rwanjye rugende ariko rugende ruzane urundi cyangwa se rukagenda kubw'impamvu runaka. Rero iyo umuntu afite spirit kuyo ngiyo bivuze neza ko amafaranga ye asohoka agiye kuzana yandi, ntabwo amafaranga ye asohoka ngo agende gutyo gusa. Niyo mpamvu rero ushaka gutera imbere uba ugomba gushaka uwo muntu nyine kugira ngo mwifatikanye mu rugamba rw'iterambere, ndetse nawe akaba ari wa muntu ushobora kugufasha ndetse akaguha idea akakurinda gusesagura. Nta mpamvu yo gukundana n'umuntu uwo muntu agiye kugufasha gusesagura wagira ngo yaje aje kurya amafaranga nta kindi kindi. Ikintu cya munani, umukobwa wese ukunda amafaranga ahava akagira aba afite intego. Burya umuntu wese uba ufite spirit yo kuvuga ngo ndakunda amafaranga cyangwa se ndabika amafaranga nya saving yange bikunde, aba afite ikintu kimwe cyangwa se ikindi ari gusavingira. Kabone nubwo nta idea yaba afite uwo mwanya, ariko kuba afite iyo spirit yo kuvuga ngo ano mafaranga afite kano kanya ntabwo nayica ubusa kuko ntabwo nzikejo hahatse, bivuze neza ko ashobora ko yayabika yitegurira ikindi kintu gishobora kuzaza ejo hazaza cyangwa se yabona opportunity akaba yashora mwayo mafaranga. Bivuze neza rero ko umuntu ushobora kuba yabika ayo mafaranga ashobora kuba yaninvesti, ashobora kuba afite goals cyangwa se intego ashaka kuba yageraho ejo hazaza. Niyo mpamvu buri musore wese agomba guprefera uwo muntu ukunza amafaranga cyane. Ikintu cya cyenda, nimba ushaka guteretana n'umukobwa ukunda amafaranga ugomba kumenya neza ko afite impamvu nyine akunza ayo mafaranga. Iyo umaze kumenya neza ko afite iyo mpamvu akunze ayo mafaranga ndetse iyo mpamvu wagenzura ukabona ariyo, nta mpamvu n'imwe yakubuza kuba wateretana nawe, kubera ko buri muntu wese ufite impamvu ashobora ko yakora ikintu.
uriya impamvu abantu benshi batagera ku bintu bashaka kuba bageraho cyangwa se baranuye kuba bageraho no kuba usanga uwo muntu agiye gukora ikintu ariko uwo muntu nta mpamvu n'imwe afite yo kuba yakora icyo kintu. Mu gihe rero wabonye impamvu ushobora kuba wakora ibintu byinshi. Rero nawe niba ushaka kugira urugo rwiza ndetse ukagira urugo ruzira ubukene, wateretana n'umukobwa ukunda amafaranga ufite impamvu akunda ayo mafaranga. Ikintu cya cumi, umukobwa wese ukunda amafaranga aba azi time management. Kubera ko biragoye cyane kuzigera ubona umuntu ukunda amafaranga uta igihe kiwe ku busa. Biragoye cyane, buri muntu wese ukunze amafaranga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi akenshi cyane aba azi kumanaginga time. Kandi buri muntu wese wamenye kumanaginga igihe kiwe, icyo gihe uwo muntu byange bikunda bazaba umutsinzi. Kubera ko abantu ikintu dufite cy'ingenzi kuruta ibindi ni igihe. Ariko ikibabaje abantu benshi ntabwo tuzi neza ko nyine igihe ari cyo kintu cy'ingenzi twifitiye kuruta icyari cyo cyose. Rero wabonye umukobwa ukunze amafaranga ndetse uzi na time management, icyo gihe ubuguye hashashe, uwo muntu ntazigere agucika. Cya cumi na rimwe, umuntu wese ukunze amafaranga yaba umukobwa cyangwa se umuhungu aba afite spirit yo gutangira ibintu bishyashya. Kubera ko biragoye cyane ko waba ufite amafaranga uyakunze uyagundiriye uvuge ngo ayo mafaranga ugiye kuyabika gusa. Oya, buri muntu wese ufite amafaranga nk'uko nabivuze mbere aba afite impamvu yakunda. Kandi kuba ufite amafaranga, kuba ufite igishoro, biba bishoboka cyane ko ushobora no gushora. Bitandukanye na wa muntu uhora iteka ryose ntibindeba amafaranga naza, mbega nyine ntashaka kwikoza amafaranga, kubera ko amafaranga si ibintu byiwe. Bene uwo muntu rero nanone biba bigoye cyane kuba uwo muntu ashobora kuba yakora ikintu ngo gisuccessinge. Kubera ko umuntu udakunze amafaranga cyangwa se umuntu udafite icyo yatangiza ntazigera atangira. Ndetse bivuze ko rero nimba akunze ayo mafaranga, bivuze ko akunze capital. Rero nta muntu utifuza ko amafaranga yiyongera. Uko yakunda bituma agira spirit yo kuba yashora ngo kugira ngo amafaranga yiyongere, akomeze yakunda ariko anaba menshi. Niyo mpamvu rero ugomba kurebera aho ngaho naho. Icya cumi na kabiri, umukobwa wese ukunze amafaranga aba ari creativity cyangwa se aba afitemo spirit yo gutangiza ibintu bishyashya. Buri muntu wese iyo akunze amafaranga bivuze neza ko n'icyazana amafaranga cyose aho kiva kikagera aba afite kuba yakigerageza. Rero wa muntu uhora iteka ryose avuga ngo nkeneye amafaranga, bivuze ko agomba gushaka uburyo bushyashya cyangwa se ubundi agomba kuba yaboramo ayo mafaranga yiwe. Ntibizagutangaze rero nubona umukobwa ukunda amafaranga iteka ryose aba ari mu dushya cyangwa se agerageza ibintu bitandukanye kugira ngo bya bintu arebe neza ko ibyo bintu bishobora kuba byamuzanira inyungu. Numubona uwo muntu uzamugumeho. Icya cumi na gatatu, buriya umuntu ukunda amafaranga, umukobwa ukunze amafaranga iteka ryose ari positive reinforcement, mbega nyine aba ari wa muntu ushobora kuba yaguha ubufasha mu buryo bwiza. Nimba uri umusore umukundana n'uwo mukobwa ariko bya nyabyo, igihe uri block cyangwa se igihe ukeneye ubufasha bw'amafaranga buri financial, biba byoroshye cyane ko ashobora kuba yagufasha. Kubera ko akunze amafaranga nyine yarasevinze yakurikije za nama twavuze hejuru. Rero uri umusore ntabwo uzigera uba block, kabone n'ubwo waba block ntabwo bizamara igihe kirekire. Ibyo bitandukanye cyane na wa muntu udakunze amafaranga, kuko nimba atayakunze ntabwo azigera amarana amafaranga igihe kinini, ahubwo iteka ryose azaba yiteze ko wowe ari we ugomba kuba wamuprovidingira ndetse ari we ugomba kuba wamuha amafaranga. Bivuze ko nta bufasha ugomba kuba wamutegaho, we iteka ryose azaba ahora iteka ryose nyine ateze ko ari we ugomba kumuha amafaranga. Ariko as long as wateretanye na wa mukobwa ukunze amafaranga, nuba block ushobora kuba wamufasha, nawe yaba block akagufasha. Ibyo bintu iyo byamaze kuboneka mu mubano, umukobwa yumva neza ko ari umuhungu utagomba kuba wamufasha gusa, nawe agomba kuba yafasha umuhungu. Icyo gihe umukobwa afite mindset imeze gutyo, anabifitiye ubushobozi akanabikora, icyo gihe umuhungu ndakubwiza ukuri ntaho yagusigajya. Kubera ko akenshi cyane abahungu basigaho bakundanye bakajya ahandi bagiye kureba ibyo babuze. Rero akenshi cyane iyo umukobwa ari umunyabwenge muri financial, tekereza neza n'ibindi byose n'ibintu biri romance n'ameze neza, icyo gihe byange bikunda urugo rwanyu rutera imbere kandi mukagera kure. Icya cumi na kane, umukobwa ukunze amafaranga akenshi cyane aba balancing, abashyira mu gaciro, abavuga ngo
keneye amafaranga kugira ngo mbeho neza. Icyo kintu kikaba kiri priority. Rero igihe yakwemereye kuba yakundana nawe, bivuze neza cyane ko abazi guha agaciro iby'agaciro nyine. Nawe nimba uri uw'agaciro ndetse nawe ukamubera umuntu nyine w'ushobotse, icyo gihe azabalancing azavuga ngo ugomba kugira iki kintu gutya agakora ibi ngibi n'uyu nkamugenera igihe kiwe, bivuze ngo we yara balancing kandi nawe bizakurinda. Kuko sinzi nimba abasore mubizi, nimba warigeze guteretera n'umukobwa udafite icyo ukora cyangwa se umukobwa uri jobless, ariko nanone ari wa mukobwa udashobotse, ni wa muntu iteka ryose uzajya usanga abo ushaka kuba yakwicira akazi, always kuri call, always mbega nyine ugasanga bitumye bifata n'undi mwanzuro wo kuvuga ngo n'umuntu rero ntibyakunda, arimo aranyangiriza igihe ukaba wanamureka. Ariko mu gihe wa mukobwa we ashyira mu gaciro akavuga ati ngomba kubalansinga nyine nkagira ibyo nkora n'ibyo ngomba kureka, uwo muntu iteka ryose azakora ikintu kiri big kandi cyahataye. Niyo mpamvu rero ugomba gutereta uwo muntu kugira ngo byibuze ubone umuntu ushyira mu gaciro balancing ibintu unganyisha ibintu akavuga ngo ibintu bigomba kugenda gutya, ndetse nawe akagufasha kuba wajya ku murongo. Icya 15 ndetse iki kintu ni icy'ingenzi cyane. Buriya umukobwa wese ukunda amafaranga akenshi cyane abazi ikintu kijyanye na communication, kubera ko mu buryo bumwe cyangwa se ubundi amafaranga tubona cyangwa se twakira ava ku bandi bantu. Rero as long as umukobwa azi neza ko akunze amafaranga ndetse anayakorera gukominikana cyangwa se imibanire hagati yawe nawe ibitandukanye cyane. Kuko urumva nimba wenda daily yagiye kwihigira nawe wagiye guhiga, bivuze ko ntabwo muri buze kuba mwabona igihe cyo kuba mwamarana nyine muganira, mbega nyine ntabwo aza kugira ibimudisturbinga byinshi cyangwa se abandi bava ku ruhande. Nimba gukunze nawe umukunzi wabihagije nyine, as long as nimugoroba muza kuganira, ibiganiro bivuze kuba byaryoha cyane ndetse bibe biri meaningful, bifite n'umumaro cyane kuruta wa wundi uri aho ngaho udakunze amafaranga, mbega nyine uri aho wimereye gutyo tu muzaganira kubwira ngo numpa amafaranga, mbega nyine ugira aho ngaho birambirwa. Kuko buri muntu wese, nta muntu ukunda umuntu iteka ryose umuhamagara kuko ari icyo amukeneyeho, cyangwa se ukunda umuntu umuhamagara abona ari consomateri gusa avuga ngo uyu nguyu nawe mpamagaye kugira ngo nsabe amafaranga. Buriya rero umuntu udakunda amafaranga most of time yaguhamagara avuga ati ubagiye kuntura ibibazo, hari n'igihe wanga kumwitaba. Ariko as long as wa muntu bizi neza ko aguhamagara atari ibyo bibazo agiye kuba yagutura, icyo gihe ujya kwitaba call you, yitaba wishimye. Icyo gihe communication yanyu iba yihariye cyane ibitandukanye. Kintu cya 16, ugomba guteretana n'umukobwa ukunda amafaranga nimba ukeneye ubufasha, yaba mu mitekerereze, yaba mu kazi, ndetse uwo muntu akaguha ubufasha wenda mu bitekerezo ariko afite fact. Buriya biragoye cyane ko wajya kuba wasaba inama uwo mukundanye mu gihe uwo mukundanye we nyine nta knowledge afite mu ibyo bintu byawe cyangwa se muri business cyangwa se mu kindi kintu ukora, biba bigoye cyane. Ariko as long as wa muntu azi ibijyanye n'amafaranga, naguha n'inama azaguha inama ariko kuko abifiteho nyine nosiyo, ari mu iyo si aguha inama, iyo nama niza bifite agaciro cyane kuruta indi iyo ari yose. Icya 17, umukobwa ukunze amafaranga impamvu ugomba guteretera nawe, buriya agufasha gukura mu mitekerereze yawe. Kubera ko buriya impamvu umuntu akomeza kuyadindira cyangwa se agakomeza kuba kuri level imwe, nuko akenshi uba usanga n'inshuti ziwe cyangwa se nabo baganira baba bari kuri iyo level. Hari kote nigeze kuvuga ngo nimba ushaka kuba watera imbere ugomba gushaka abantu bakwisumbuyeho, abo bantu akaba ari bugira inshuti. Rero as long as uri kumwe n'uwo muntu ufite imitekerereze iri hejuru, nawe yawe iri hejuru, iyo muyihuje mukora ikintu cyahatanye ndetse kikabyara umusaruro. Ndetse niyo mpamvu ugomba guteretana n'uwo muntu kugira ngo byibuze abe umufasha muri byose no mu mitekerereze, aho kuba umufasha ku bintu nyine biri aho nyine bya romance gusa. Niyo mpamvu abantu benshi batandukana ubusanga hari igice kimwe bakunda nyuma ariko ikindi bakakirengagiza. Kandi buriya nimba mwagize mwahuje mu bijyanye n'urukundo mukanahoza bijyanye na financially, icyo gihe mwese mumeze nk'aho muri abahasa, mumeze uburyo nyine muyingayinganamo mugerageza gukora, icyo gihe ntawe uzasuzugura undi, muzakora mwiteze imbere. Ikintu cya 18 gituma watetera n'umukobwa ukunze amafaranga kuruta wa mukobwa utayakunze wa ntibindeba, umukobwa ukunda amafaranga akenshi cyane aba afite adaptability.
buri umuntu uguzi gukorera amafaranga cyangwa se umuntu ukunza amafaranga nyine ufite iyo spirit y'amafaranga abafite nyine kwiadapta mu buryo bumwe cyangwa se ubundi buri umu entrepreneur wese cyangwa se umuntu wese uri mu kintu runaka amenya neza ko mu gihe icyo kintu cyabaye nyine afite uburyo yagenza kugira ngo yivane muri iyo situation rero wa muntu udafite amafaranga cyangwa se wa muntu utagerageza nyine no kuba yayashaka iteka ryose ubu guteze ikintu nagira ikibazo azuba neza ko sosi yo kuba yakemura icyo kibazo ari umuhungu yirengagije ibibazo umuhungu nawe ashobora kuba ari maranyuramo rero nanone ugasanga bigiye kuba byaba imbogamizi ku muhungu ariko as long as uri mu natetera n'umukobwa kunza amafaranga uzi nyine uburyo bakoreye amafaranga icyo gihe wehe nagira icyo kibazo cy'amafaranga azamenya uburyo agomba kukitwaramo ndetse akikemurire rimwe na rimwe utabizi wenda agusaba ubufasha bimeze nk'aho bigiye kurangira cyangwa se byanze ariko azaba yagerageza azaba afite adaptability muri we kintu cya 19 buriya umukobwa ukunda amafaranga cyangwa se umukobwa uzi gukorera amafaranga mu yandi magambo uwo mukobwa aba azi ikintu bita stress management buri umuntu wese uri muri business cyangwa se ukora abafite uburyo bumwe cyangwa se ubundi azi gukontrola ibintu iyo stress ije amenya uburyo ayikontrola kuruta wa muntu utagira stress cyangwa se utagira ikindi kintu ahurira mu nyeti ukimutera stress burya uko ugenda uba mu bintu nakugenda umenya uburyo ugomba kuba wabikontrola rero wa muntu iteka ryose uhora uguteza amakiriro icyo gihe wehe habwo azigera amenya uburyo managing stress niza iraba ibindi bindi usange wowe ubwawe ugiye guhangana n'ibibazo wenda byo gushaka amafaranga nuva yo nimugoroba ugiye guhangana n'ibindi bi stress by'umukunzi wawe kigira kugira ngo byirinde byaruta cyane wowe ubwawe ugashaka uburyo bushyashya wabihandling kubihandlinga nta kundi nimba uri umusore shaka umukobwa ukunda amafaranga uzi no kuba wayakorera kuruta cyane gushaka wa wundi ugiye gukonsuminga amafaranga yawe kubera ko buriya nubirengagije akenshi cyane urabibona iyo umaze gushaka usanga urimo uravunika nyine ugasanga mbega nyine urimo uricuza ariko utabivuga biba ngombwa rero kubyirinda mbere y'uko biba icya 20 ndetse ari nacyo cya nyuma tugeta dusoza buriya umuntu wese cyangwa se umukobwa wese ukunza amafaranga ndetse uzi no kuyakorera azakugabanyiriza expense bivuze ngo hari ibyo muzatangira kuba mwashiringa wenda no mu gihe mwabanye cyangwa se mu gihe hari icyo mugiye kuba mwakora hari ibyo utazigera gusaba umwe amafaranga azikemurira kubera ko afite ubwo bushobozi nyine ukaba hari ibyo ugomba gukemura n'ibyo undi agomba gukemura ni ibintu byikora nyine urumva mwamuhuje kabiri mwamufite umuhungu abafite ibye n'umukobwa afite ibye noneho mugahuriza hamwe bivuze ko mubamuhuje mufite icyo muhuje kuruta wa wundi udafite ikintu na kimwe muri muze kuba mwahuza bivuze ko icyo gihe wafashe umuzigo wose ukawitereka ku mutwe abahungu ni ryo kusaba bakunda gukora bafata imizigo bakayitereka ku mutwe ugasanga iyo mizigo irabaremereye rero iyo bikunaniye kubihandoringa wa mukobwa ari wa mukobwa wa wundi nyine arashaka handi yabona bya bindi atabona iwawe kubera ko akazi kiwe no gukonsuminga we nta iby'amafaranga ntabizi icyo akeneye no kuyabonaza akayarya nta kindi ngenda ashaka nibyo ngibyo nimba wumva neza ko hari iyindi nyunganizi waduha twandikire ubidusharinga ya cyo cyo mwakoze kubana nanjye mwumva ko gutegura nkanakugezaho ndi Oliver Regra ikiganiro bakita isi n'abantu tubonane mu bindi biganiro.